Uzajya ujya hanyuma ukareberaho uburyo bwose watangira wiga gusuka guhera hasi ukagenda uzamuka kugeza aho ubaye umusutsi wemewe. Noneho rero duherukana turimo twiga uburyo bwose bwo gutera marasta biri ukwinshi. Rero twabyize mu isomo ryashize, ubu noneho tugiye gufata andi masomo mashyashya. Nizere ko mwabifashe. Ubu noneho mwabonye ko ahangaha ni muri rya shuri ryacu ririmo ibikoresho byose bikenerwa mu gusuka. Mwabonye ko akari ka gasokozo, mwabonye umukasi, mwabonye byose, mwabonye indodo, mwabonye amameshe. Ibi byose ni ibikoresho umuntu agomba kuba afite yiteguranye kugira ngo abe umusutsi wemewe. Rero ubu ngubu noneho tugiye kwiga uburyo ushobora gutera irasta ryitwa umuteja. Tugiye kwiga uburyo ushobora gukoresha urudodo ugakora umuteja. Tugiye kwiga uburyo ushobora gukoresha amameshi ugakora umuteja. Akenshi hari igihe wajya kubibona ukabona abantu babisutse ukibaza buri bintu ni ibiki, ariko noneho ngiye kubikwereka amaso ku maso. Ngiye kukwereka uko basuka umuteja, ngiye kukwereka uko basuka bakoresheje indodo, bakoresheje amameshi. Gutera irasta ryacu ryitwa umuteja. Rero umuteja usukwa kwinshi. Ushobora gukoresha amameshi yabugenewe, iki amameshi yose ufite ushobora kwiyeranja ukayasukamo umuteja. Ariko ahangaha noneho dufite urudodo. Ahangaha kubera ko dufite urudodo nirwo tugiye gukoresha dusuka ya miteja yacu. Tugiye gutera urudodo, mwabibonye turimo turatera irasta ry'urudodo, ariko ntabwo turi burikomeze kuko mwibuke ko tugiye gusuka imiteja. Noneho tugeze hano tugahita turipfundika, utera gatoya ugahita upfundika. Ibi ngibi wabikora ku mameshi, wabikora ku ndodo, ariko twebwe uyu munsi twakoresheje urudodo. Reka noneho dutangire wa muteja wacu. Tugiye gutangira wa muteja wacu. N'ubundi turongera tumere nk'abagiye gutera irasta. Wabibonye? Wajya kubona marasta ameze gutya ukibaza bayita ngo iki, ukibaza bimeze gute, ariko noneho ni rasta bita umuteja. Wabibonye? Uramutse utazi gutera irasta mu buryo busanzwe n'iri ngiri ntabwo warishobora. Ni kwa kuzunguza ukongera ukakagarura hejuru gutyo gutyo, niryo rasta bita umuteja. Iyo ugeze aho ubona ka kameshi gashize urongera ugatora kandi ugashyiraho. Ariko twebwe mukira wacu yadusabye magufi, niyo mpamvu tugiye gupfundikira aho tugeze. Ariko niyo bibaye ngombwa yuko ukomeza uhita ufata kandi ukongera ukungaho. Reka nze nabyo ndabibereka mu kandi kanya kagiye gukurikira. Mwabonye muteja wacu? Wajya kubona irasta rimeze gutya ukibaza se aya marasta asukwa ate? Aya bayita imiteja.
reka twongere dukora undi muteja wa kabiri ariko noneho ho dukomeze kuko umukiriya wacu wa kabiri adusabye imiteja miremire noneho tugiye gukora umuteja muremure umukiriya wacu nicyo yadusabye tugiye gukora umuteja muremure turongera dutereho kwa kundi dukoresheje urudodo turongera dutere dukoresheje urudodo ariko itandukaniro nuko umuteja wacu ugiye kuba muremure nibuke ko ari ugutangira ugahita upfundika Mwabonye ikibanza tugiye guteraho rero wa muteja wacu ariko wo umukiriya yadusabye muremure umukiriya wacu yadusabye umuteja muremure niyo mpamvu tugiye gukora muremure wabonye ni kwa gusuka marasta n'ubundi nk'ubusanzwe no kuzunguza nk'uko bisanzwe umuteja wacu rero watangiye kuba mugufi none dufasha kandi kameshi ko kungawa kugira ngo umuteja wacu ugumye byibuhe nibuke yuko wa mukiriya wacu noneho yadusabye umuteja yadusabye umuteja muremure niyo mpamvu dufashe indi menshi yo kungaho kugira ngo dukore umuteja muremure wajya kubibona ukibaza ibi n'ibiki bisukwa bite Clarisse TV yarabyoroheje ubu ngubu ntabwo uzongera kubaza ngo ibi n'ibiki umuntu uzakubaza cyangwa se ushaka no kwisukisha uzavuga uti ndashaka kwisukisha imiteja niyo yiyingiyi wabibonye wa muteja wacu wabaye muremure dore umukiriya wacu umuteja yadusabye ureshya utya wabibonye ko ari umuteja mwiza ariko noneho akamaro ka wa mukasi wacu nuko twa tuntu tugenda dusagukaho wa mukasi wacu ugenda utwogosha twose ukatumaraho wabibonye umukasi wacu ugenda wogosha twa tundi twose twagiye dusigaraho wabibonye umuteja wacu usigaye ari mwiza mwabonye iri rasta niryo bita umuteja mwabonye hari imiteja miremire hari imiteja migufi ariko noneho hari na umugubu twakoresheje amabenshi n'indodo ariko hari nibyo bakoresha amapurante hari amapurante yabigenewe asuka imiteja n'ubwoko bwinshi iyo winjiye mu mwuga ugenda umenya ukunda ibintu bigenda bimera kuko n'ama menshi ntabwo ari ubwoko bumwe hari ama menshi atandukanye ari uguhenda ari ugukomera ama menshi agenda atandukanye rero iyo winjiye mu mwuga nibwo ugenda umenya ngo ese imiteja isukwana bintu ki ese amarasta y'inyabutatu maremare wakora iki ngo abe maremare ese byose ugenda ubimenyera mu mwuga
uyu munsi rero isomo twari twabateguriye ryari ryo kubigisha uko wasuka irasa ryitwa umutera. Murakoze na mutaka.